Reka ngushimire ukomeje kuba nanjye kuri Sansure TV YouTube channel yacu kandi yanyibageza amakuru bivugwa haba mu Rwanda no hanze yarwo. Twibanda ro kongera zitandukanye zaba siporo, umuco ndetse na showbiz. Twibanda cyane cyane ku makuru y'imyidagaduro tudatinze dore ko tubagezaho n'amakuru y'utundi tuntu tudasanzwe tuba turi kugenda tuba dufite. Yes, tubafitiye amakuru y'ibintu biri kuba hano mu Rwanda. Rero ni ibintu bibaye aka kanya mu karere ka Ngoma, bigenze bite nibyo nje kukugezaho. Muri Ngoma rero umugabo bamwemereye 400 byonyine ngo avane telefone mu musarani ahubwo abari uheramo. Byagenze bite? Reka mbwire rero ngo niba utarakanda subscribe gira vuba rwose aya makuru ntakajya gucika umunsi ku munsi. Rero ukuntu bimeze, umuturage witwa Mpozembizi Jean Marie Vianney yapfiriye mu musarani nyuma yo kwemererwa 400,000 by'amafaranga y'u Rwanda akajyamo agiye gukuramo telefone yari yaguyemo. Kuwa gatandatu w'icyumweru cyashize nibwo uyu mugabo wo mu murenge wa Remera akagari ka Ndekwe w'umudugudu wa Rukore yaguye mu musarani kugeza n'ubu akaba atarabasha gukurwamo. Kuri uriya munsi witwa Baragora Joas yagiye mu musarani wa metero 17 atamwa telefone yo mu bwoko bwa Tekino igura amafaranga 18,000 asaba umwana we kuyimukuriramo aramuhakanira. Baragora yahise ajya ku muhanda gushaka uwamukuriramo telefone ye ahura na Mpozembizi bemeranwa ko nayikuramo ari umuhembe 400,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Mpozembizi yemeje kujya mu musarani agezemo abura umwuka aheramo ngo kuva kwa gatandatu kugeza n'ubu umurambo we ntabwo urakurwamo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Remera umurerwa Donatira yavuze ko aya makuru ariyo ahamya ko bagikora ibishoboka kugira ngo umurambo wa Mpozembizi uboneke. Ati kuva kuwa gatandatu kugeza n'ubu akarere kakodesheje mashini kugira ngo hashakishwe umurambo wa nyakwigendera ariko ntabwo uraboneka. Turacyashakisha, twasanze umusarani atari metero 17 ahubwo ari icyobo kinini cyane. Uyu umuyobozi rero yakomeje asaba abaturage kugira amakenga mu byo bakora byose kandi bakirinda ibyatuma batakaza umubiri mu bintu bidafite inyungu. Mpozembizi yari afite imyaka 41 asize umugore n'abana 5. Icyazize namwe muracyumva ni ukujya gukura telefone mu musarani kugira ngo bamuhembe 400,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Reka tukubwire ngo ukomeze ukore subscribe kuri channel yacu nimba utarabikora. Nugukanda muri rya jambo ritukura ryanditsemo subscribe, imaze gukandamo itaza kandi kantu kameze nk'inzogera, ubundi ukakandamo ukajya ubona amakuru yacu umunsi ku munsi. Ntugiye kure rero, ngufitiye ibindi byiza bitangaje. Ndaje mukanya.